waba wibuka impamvu yatumye ukunda ruhago ku nshuro ya mbere cyangwa se abakinnyi b'umupira bakora akazi kabo neza byaba byagarutse se cyangwa byaba ari uguhangana kwa ama ekipe ahatanira ishema kugeza naho yabipfira ikaza mu kibuga aho umukino ufite imbaraga kandi uryoheye ijisho ku buryo budasanzwe reka twirebere shampiyona y'Ubudage Bundesliga iryoshye bihebuje kuri StarTimes gusa StarTimes enjoy digital life.